Hanyuma ngabo Robin mbere na mbere reka tubanze tukubaze muri Rayon Sport mumeze muti ibintu bimeze neza kipe yari maze iminsi nyuma yo baduheruka tsendwa bitatu kuri kimwe se witinze mu makoni gutsendwa na itse yego championa rwose twagezeho turayamanika twarabibabwiye twarabibatangarije twabwiye ati championa biranze nyuma yo gutsindwa na APR buri munsi twatsinzwe na APR ni umunsi twarebye turabaga biragoye cyane imibare ibintu by'imibare reka twe ku believinga ahubwo reka twitegure neza igikombe cy'amahoro twaratsinzwe rero na Etincel biranatubabaza kuko Rayon Sport ntiyemera gutsindwa ntijya yakira gutsindwa ni ibintu bibabaza cyane ariko ubu ngubu igikombe cy'amahoro gitandukanye na champion ni igikombe cyo gutwara twanze dukunze none se abakinnyi ko ari babandi ubwo murabatwarisha iki muragitwarisha iki kandi bakinyi batsindwaga muri champion ari babandi n'ubushobozi bwabo ari bwabundi oya aho bitandukaniye mu mupira habamo ibice nk'abine harimo bya bindi tujya tuhora tuvuga tactique technique physique ariko le côté mental ni ikintu gikomeye cyane kina joue pourcentage nini cyane kigira uruhare rukomeye mu gutuma ikipe itsinda cyangwa itsindwa iyo rero ikipe yamaze kwikonsantra iyi ikipe yamaze kwikonsantra ku kintu runaka ikagishyiraho umutima ijana ku ijana rimwe na rimwe usanga icyo itashyizeho umutima ijana ku ijana rimwe na rimwe itakaza n'amanota ibyo nibyo ntekereza ko byanadutesha amanota kuri match ya Etincel bituma dutsindwa ibitego bitatu kuko hari mu mitwe y'abakinnyi harimo gutegura neza iyi match y'igikombe cy'amahoro tuzakina ku munsi w'ejo ni match ikomeye cyane rero abakinnyi ni babandi ariko ibiri mu mitwe yabo si bya bindi kuri icyo niho tukuboneye ngabo reka niturenga Etincel abareyo bamwe nabo baravuze bati natwe tugiye muri bya bindi by'amakipe ashobora kuvuga ngo iyi ngiyi turayifasha kutamanuka banza ukure ushyireho umucyo kuri icyo cyavuzwe kuri Rayon Sport na Etincel bati ibitego bitatu niyo ntacyo waba ushaka ibitego bitatu Rayon Sport ishobora kuba nayo yatangaraje yaganirijwe na Etincel reka manze nkubaze Faustin uzi ko Rayon Sport umunsi yashakaga igikombe cya shampiyona umwaka ushize yatsinzwe ibitego bitatu na Gorilla kandi ishaka igikombe cya shampiyona bibaho hari igihe match byanga ejo bundi Villa ntiyatsinze Liverpool ibitego bitandatu ndumva muri iyi sezo ibyo ngibyo bibaho hari igihe ekipe yakaniye yashyizemo imbaraga zayo zose ishobora gutsindwa n'ikipe utatekerezaga ni ihame ry'umupira w'amaguru ariko se ntimushobora kudushyira mu guhuzagurika no kwibaza byinshi mu gihe tuzi ko mu Rwanda rwacu nubwo uko gutsindwa uvuga ko tuzi ko bibaho hose ariko nanone tukaba twifitiye ibanga ryacu ry'ubudasa bubi bwo mu Rwanda bwo guharirana mu mupira w'amaguru mukatubwira ko bibaho nyamara ako kantu nako kabayeho nako kudasa bubi bwabayeho team ya sport yo muri isibo abanyarwanda bakunzi ba Rayon Sport mudukurikiye aka kanya ibyo bintu muri Rayon Sport ntishobora kuguharira niyo wagira ute niyo wabikeka ukabyizeruka ukinginga ndenande nge ndamutse ndi umuntu ugira inama aba bantu muri sport y'u Rwanda ntihazagira umuntu wegera Rayon Sport ayinginga ngo tubabarire ngo dufashe kuko kubera iki ifite uwo mwihariko aho uri gutsindirwa Rayon Sport ni iki Rayon Sport ni wowe n'ushinzwe umutekano nigeze kwanga kugira espoir abakinnyi bagakwepa igatsindirwayo izo ziba ari factory za Rayon Sport indani ntabwo yaganijijwe yaraganizwa Rayon Sport abakinnyi banze kugira usizi gukina na espoir yaganirije Rayon wenda Rayon Sport ishobora kutacyamurika abakinnyi bakabacamo reka tuvuga nkubaze ngaho ubundi kuganira na Rayon Sport ni ukuganira nande kugira ngo wemere ko waganiriye na Rayon Sport nuko waba waganiriye nande Rayon Sport aba deciders ba Rayon Sport bafata umwanzuro bakavuga ngo iyi match turayitanze ubwo ni ubuyobozi abakinnyi cyangwa abatoza ibyo bintu ntabwo biba muri Rayon Sport hari ikipe se yari yakwemerera ko ubuyobozi bwaganiriye n'ubundi ubwo rero nanjye sinakabaye iki ubwo nanjye ndajya ku ruhande guhanga buvuga ko ntabwo ikipe yaganirijwe wenda umukinnyi ashobora gukora ikosa aho nyine nanjye ni ahubwo se ngabo ikibaho ibyo bintu byavuzwe ikipe yari yakwemerera ko ushinzwe itangazamakuru n'itumanaho muri Rayon Sport hari investigation ikipe ikora nk'iy'icyo kintu kivuzwe hariyo mwakoze nyuma ya Etincel kuvuga ute se nta mukinnyi waganirijwe nta mutoza waganirijwe ese hashobora no kutaganirizwa ikipe yose muri rusange akaba haganizwa umukozi wundi wa Rayon Sport bati ukora icyo cyabayeho cyangwa se kijya kibaho iyo investigation iba reka ngasubiremo neza ndanabihuza na match ya Bugesera numvise nayo babivuga ngo urayigeraho nayo ko tugufite natwe turayigeraho rega banza pa ikipe ya Rayon Sport kwa ko ibyo bintu bitabamo ikipe ya Rayon Sport ni ikipe yirukana abatoza cyangwa abakinnyi cyangwa abayobozi cyangwa abandi umuntu iyo ikipe idatanga umusaruro
uburi kuri tangente uburi mugenda bitandukanye n'aya ma equipe yandi mujye muvuga umuntu agenda kiberamo imyaka ijana nta musaruro nta umugabane ukagira ngo ni equipe ya se cyangwa niye Rayon Sports uramutse wemeye kuganirizwa uburi ku muryango usohoka muri Rayon Sports kuburyo izo investigations ni Rayon Sports ntabwo ari ikigo gikora investigation ikorwa na RIB mu gihe cyari cyo cyose RIB yazatunga gatoki ariko ayo ya abaturi bangatanye muri buri institution habamo reglement d'ordre intérieur nta mukozi wa Rayon Sports urazi viola kugira ubu kandi tugaragwe garagaza ko abakinnyi bahari muri aba batoza bahari nta kibazo na kimwe cyo guhoyora amabwiriza y'imbere muri Rayon Sports nabugeze usubiza hakozwe investigation oya mwababajwe n'ibyabaye yego mukeka ko haba hari uruhare mu kwiperereza cyangwa kwitera ko mutegura cy'amahoro yarege icyo gisubizo nagisubije mbere twababajwe n'ibyabaye kuko twatsinzwe kandi ntibikwiriye muri Rayon Sports hanyuma tunemera ihame ry'umupira w'amaguru rivuga ko no gutsindwa bibaho hanyuma tureba n'impamvu yatumye dutsindwa hazaho ya side yitwa mental readiness kuba mwebwe mwiteguye dusanga twebwe ubwacu muri match ya Tenseri hari ukuntu mu mitwe y'abakinnyi hararimo gutegura igikombe cy'amahoro iyo ni factory y'umupira cyangwa mwanze kwica concentration igikombe cy'amahoro kwibwa kwitera ariko nyuma ya sezo muzabitwereka ashwi rwose abakinnyi bacu nta wariye abatoza bacu nta waganirijwe mushobora guhera mu ihame ry'umupira w'amaguru ry'iryo hame mukirengagiza bwa budasaba ubi bw'umupira w'amaguru bwo mu Rwanda abo bantu banyu bakaba bajya bacibwamo mwebwe mugahera ngo ni ihame ry'umupira w'amaguru gutsindwa no gutsinda no kunganya ya bintu twabonye mukeba gutsinda mukanya mukomera gukoma amashyi oya reka nkubaze Seleoni nkubaze Deni usibye ubudasabwa umupira w'amaguru wa mugani bwo mu Rwanda aho ekipi itakaza amanota abantu bakarwana harahandi hantu bizi ekipi iratakaza amanota abafana bakayikomera amashyi iyo yatanze ibyayo byose ni ibintu biba ku isi yose bibaho ku isi yose bitangaza ibyo ni ukunyurwa abafana bari senari ejo bundi basohotse muri stade sanga basohotse mu minota bahise bagenda ariko hari abasigaye ni abandi bo mukirima n'abafite umutima ukomeye muri iriya match ya Rayon Sports na APR uri muvuga muri iriya match ya Rayon Sports na APR hari abantu batashye barakaye ariko hari abantu aba die hard fans bavuga ngo twatanze ibishoboka byose turabakomera amashyi ako kantu kanshimirira abareyo banagakomeze dore ikintu ugiye ntemeranya namwe reka nkubwire ibintu byose ni byiza Etienne ari gutsinze bitatu Rayon Sports agiri ku gikombe cya champion sibyo umuntu agiriho ubona ko amahirwe yarashize ariko Rayon Sports yige gukina mu ntare jumuri twavuye ibutare tujye gukina n'amagaju igikombe twarakivuye n'amagaju ni mukuru igikombe twarakivuye ibihumbi by'abaturage baraduherekeza uwo ni umuco waje muri Rayon Sports oya umuco mwiza cyane ndanashimira Claude na Matich babigize uruhare rwose nibakomereza aribyo muri kwitiranya uherekeza ikipe yawe no kujya ku kibuga yewe no kuba wanywa na nyuma y'umukino njye bari nabyo nyikundira bakacaka nawo babyegekaho babusesengura ibyo nta kibazo ariko ngo mvuye mu kibuga ngo ndishimye ntabwo bishimye kuba barishimye ntabwo bishimye igihari ni kimwe abafana ba Rayon Sports bafite culture bafite umuco wo gukomera amashyi abakinnyi babo kubashimira ko baje bagatanga serivisi yo gukina ushobora gukina ugatsinda ushobora gukina ugatsindwa ushobora gukina ukanganya icyo ngicyo abafana ba Rayon Sports bagishyizemo imbaraga baboneka kuri buri match n'ubu nje hano kubabwira ngo ejo dufite match they will come in masses in numbers bitandukanye n'abavandimwe bandi usanga rimwe na rimwe imibare niyo bishimye batazi ni igikombe cyatwawe abiringanije tubatujye kuringaniza iby'ubugesera ubacumise icumu rwavu tubatujye kuringaniza iby'ubugesera akagashyizemo munzi iby'ubugesera ariko hanyuma ngabo tugiye rero ku mukino wa bugesera ni nawo ukurikiye ubwo wa Etincelle uvuyeho ariko mbabwize ukuri nuko kuri bugesera buretse yagicubije ntabwo unyuzwa kuri mangatari yagenda gutyo gusa iyo kurya niyo wenda yaba atakuganirije ariko hari ingingo byanze kunze ubu bufatanye imikoranire iri hagati yande nande ubuvandimwe ubunywanyi ntabwo bwabura kuba ibi biganiro muri iyi mikino itatu mufitanye hari abantu wenda babiganiriye nubwo bitari ofisiye ushobora kudaca mu buyobozi ariko abafana babo bakajyamo kuri match ya Bugesera ubu kuri match zanyu na Bugesera
imikoranire imibanire kuvugana hagati y'abayobozi abafana ntago ndi kumva neza cyane hari hagati y'abantu bo muri Rayon na Bugesera ntago navuze abayobozi reka nkubwire umupira w'amaguru y'abantu bagiye guhura baba bagiye guhangana wabivuze neza ko iyo match irangiye abantu bashaka kwicara niba ari ku gahembe niba ari hehe ubwo mvuza hanjemo ukaba wasangira n'abantu wagacupa mugasangira mukaganira umupira biba byarangiye iyo niyo mibanire iba mu mupira w'amaguru wose Rayon Sports iyo yakinye n'ikipe yari yose mushobora gusangira nyuma ya match ariko mbere ya match ni ntambara n'urugamba tugomba kurwana tukarubona minsinzi muri izi matches zose ufaresha tu ngabo ni byiza wanabaye umunyamakuru uzi kitwa inkuru uzi cyavuzwe mu bantu utekereza ko bituruka he kuvuga ngo Rayon Sports na Bugesera umaza hari rundi muri championa sinekereza ko ari ya mbese buri wese akeneye undi buri wese akeneye undi kugira yamuganiriza mu nyungu ze reka mbanze mba raison sibyo uramutse uramutse uri Bugesera reka mba urugero sibyo uramutse uri Bugesera uri gahigi cyangwa uri hari ngingo uwaguhitishamo gutwara igikombe cy'amahoro ukamanuka mu kiciro cya kabiri no kuguma mu kiciro cya mbere ugasezererwa muri kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'amahoro wahitamye wagwa mu kiciro cya mbere uratwara igikombe ni seve ni seve igikombe cya kabiri ni ibintu bikomeye cyane biratwara igikombe na mateka kuri hari ingingo ya kipe yanayifatiye hagati yavuga ati sijye wimanuye sijye wimanuye sijye warakwisaba kintu reka nkubwire kuri gahigi none se mukuru nerwana yano kumanuka kagitwara reka byahari inyingo hari inyingo yana gitwara kigende ariko kuri gahiki ikiza no kuguma mu kicyo cyane ariko ngabadushyize amagatego nyine kujyaga guci guci Bugesera yakwemera guharira Reyo Bugesera yere kugira ngo nzayere mu championa reka ngiye wowe wabirangije reka maze kurasobanura reka tugende ingingo kwiye kuri ku ruhande rwa Bugesera karagukoze kuguma mu kicyo cy'ambere nicyo kingenze kuruta gutwara igikombe cy'amahoro Bugesera nitwara igikombe cy'amahoro igase well irasehotse yemwe mu Confederation Cup oya rimwe ibyo by'amafaranga byo byihurira iviriyemo kuri raundi ya mbere kuko njyanze kunze ntiyarenga umutaru ayo mateka aranditswe ko Bugesera yatwaye igikombe cy'amahoro igakina mu kicyo cya kabiri kuzagaruka mu kicyo cy'ambere bikagorana oya ibyo hazaza tutwara igikombe ku igikombe cy'amahoro kwaba kumara iki Bugesera ubwo impamvu ngiye narinza n'abanyabugesera bari gukina mu kintu cyaka narinza nyingingo wowe maze kuduha umutego ko mwawupanze ahubwo reka tusesengure uburyo mwawupanze reka maze mubwire nta kintu na kimwe cyapanzwe hagati ya makipe yombi nge mfite ibyo Rayon Sports yapanze Rayon Sports ifite gahunda yiye yo kugumana ishema ryayo igasoza shampiyona neza iri ku mwanya wa kabiri hanyuma igatwara igikombe cy'amahoro kuko twifuza gusohokera igihugu ni ibintu bibiri bijyana biri paralele ibaza ariko ibaza nk'ibi bintu byavuzwe mbere Rayon Sports iramutse iri muri izi magoyi zo kugurisha Rayon Sports ubwo nazagaruka hano kubabwira iki mbabwira ngo bareyo muze kandi Rayon Sports inyuma y'imigacu none twagize ngo Rayon Sports bon ntabwo ndi kukubwira ariko kwigurishijwe ubwo Rayon Sports itsinzwe mu mukino wa shampiyona ikagera ku mukino wa nyuma y'igikombe cy'amahoro hari icyo byabitwaye insinzwe yari yo yose muri Rayon Sports ifitaga itera gahinda kandi muri kumbwira uti kuri match ya PSL abantu batashye barakaye kandi tubwira ihame ihame oya ihame ikintu ihame ihame riri applied no mu gikombe cy'amahoro niyo mpamvu ndi guhamagarira abafana ngo bazaze isegonda rimwe niyo mpamvu ndi guhamagarira abafana ba Rayon Sports ngo bazaze baze bashyigikire ikipe kuri match y'igikombe cy'amahoro kuko niryo hame ry'umupira rirashoboka no mu gikombe cy'amahoro no mu gikombe cy'amahoro Rayon Sports ishobora gutakaza birashoboka rero be together aba bafana ba Rayon Sports baze begeranye n'abakinnyi baze begeranye n'ubuyobozi bategura iki gikombe cy'amahoro kugera kibonetse kubera ko ikipe ya Bugesera irakomeye abantu bashobora kubyite bashobora kubyika kubisuzugura Bugesera ifite hari ingingo yego hari ingingo mu kintu bita knockout tournaments hari ingingo bakomeye hari ingingo yaradutoje umwaka ushize bamwe muri aba bakinnyi abiganje muri aba bakinnyi ni abakinnyi yatoje azama kalite ariko ari kwifuza kuguma mu kicyo cya mbere mwabantu ariko ari kwifuza n'igikombe anafite rutayizamu mwiza ni Elija rutayizamu mwiza ndashaka kwigurisha nawe ndemuka ko wakina na hari ingingo akakorohera kwira amakuru ahari ariko adafite we gihamya neza kuko byo yose tuba tugomba kuyavuga tukanabisesengura nyine tukereka abantu ko bita
ubwo ni igihuha kirimo kivugwa ku mwanzu ariko bijyanye no umupira w'amaguru na bwa budasa ushobora gutekerezaho ngo Rayon Sports iravuga ariko singabo ubwo nundi wenda nundi mudirinzi n'atubwiye ko umufite ama miliyoni y'abadirinzi ari nabashaka kugira ngo bazi bayishuke rero w'imirimbanyi ngo yabate bugesere reka tugucoke bitatu kubusa tube twizeye ko mukino wo kwishyura utazinyagambura hanyuma ariko wa shampiyona natwe tuzabiringaniza bugesere nayo ikavuga iti mbese Rayon Sports twakwizera dute mbere yo wadutikura bitatu n'uwa shampiyona ukazisukura none se murumva yishyuruka dutikura none se murumva ibyo biganiro birimo bigana heza bugesere ngo bise bipapa bugesere ngo yanze kugira icyizere yanze kwizera oya leo ni dasi byarabaye kuri mukura byarabaye kuri mukura na bugesera oya byarabaye ariko bugesera icyunyuma ruhanga iraza ibona ko ati mukura tushaka kuyizera ku munsi w'amanota atatu ikayatwima ko yigeze kubikora polisi mukura irangije byabaye mugesera yaragenda ikubita urayiveba mukura nayo ijya gukina na APR champion irura bakina avuga ati twe turategura champion yacu ni mukura ndababaza ikibazo kimwe ariyo byiza umuntu mugesera yariye bibiri amakosa asamo muri ibi bintu byo kuganira no kuganira n'ibiganiro mukura nayo ntiganira ntihame ikitwa ngabo kubera kompetisiyo babayishe kubera ko umupira wacu wapfuye byaje nibyo nabwiraga ba Faustinho ubushize ubwo twaganiraga yego byaje kwibigira banzu nyemerere bukabitse gato twibigira ibintu byemewe turebe impande zombi turi kuvuga Rayon Sports gusa reka tubanze twumve muri Bugesera bo ku murongo wa telefone turi kumwe n'umunyamabanga w'ikipe ya Bugesera Silas ese bo ibyo bivugwa byaringanijwe koko umwe azaharira undi ubundi bo biteguye gute Silas waramutse neza cyane tuguhaye ikaze ku Isibo FM murakoze cyane turabashimiye yego akanasoze na ngabo na Leon Dasi numva bari muri studio na mutangazaki ku ijwi ryagiye Cyrus nari ku Isibo rode yego turakora ko turagura aha hanyuma reka ntangire nkubaza mu ikipe ya Bugesera mbere na mbere mwiteguye gute umukino w'igikombe cy'amahoro mugomba guhuramo na Rayon Sports ku munsi w'ejo murakoze cyane muri Bugesera mukino tuyiteguye neza mu mukino tuzakina ejo saa cyenda umukino byo kwitwaye agaciro kawo yewe cyane ikipe nkuru ikomeye mu Rwanda ariko natwe ku Bugesera nubwo ndaturi mu bibazo byo kurara no kutamanuka neza ariko turi ikipe itoroshye tukari mu by'ukuri turi tayari kandi gutsindira uriya mukino bawukaniye rwose dufite ikipe imeze neza abakinnyi bameze neza bose barahari bari mu myitozo bameze neza so turiteguye rero rwose kwegukana intsinzi ku munsi w'ejo Silas uranyumva Nakumva hari ibintu bibiri hano hagati nshaka ngo uhitemo kimwe ujyana kuko byose ntiwabijyana ngo bizakugwa amahoro hari igikombe cy'amahoro kugera ku mukino wanyuma rwose ukanagitwara ariko ukajya mu cyiciro cya kabiri cyangwa se kujya mu cyiciro cyangwa se kuguma mu cyiciro cya mbere ku gikombe cy'amahoro ukakirata kandi ni kimwe uhitamo wahitamo iki Cyrus byose ndabihitamo oya byose kandi wewe ukimubwira twebwe tufite ubushobozi kuba twatsinda Rayon Sports mu gikombe cy'amahoro tugakina mu gikombe cya shampiyona tubifitiye ubushobozi so rero uyu munsi ntabwo ngo duhitemo ngo igikombe cy'amahoro ngo tureke igikombe cya shampiyona ntabwo byaba ari byo rwose ku ikipe turimo turahatana so rero uko twateguye ikipe yacu uko ikipe yacu imeze twe tubona ko bishoboka ko twatsinda mu gikombe cy'amahoro tugakina mu gikombe cya shampiyona kandi tubifitiye ubushobozi ariko aho mwifuza kuguma ni hehe kuruta ahandi kuko iyo ibintu ari bibiri hari igihe bakubwira bati fata kimwe twari igikombe cy'amahoro turi mu cyiciro cya mbere bivuze ngo ibyo bintu uko bidasohoka igikombe cy'amahoro kandi turi mu cyiciro cya mbere turacyafite amahirwe yo mu cyiciro cya mbere dufite Rayon Sports dufite polisi imbere dufite mazi na etwari doreste wowe mbona ko nubwo wenda ikipe yacu ari ahantu habi ariko mu by'ukuri twize neza ko muri iyo mikino ine isigaye duhereye kuri Rayon Sports tumwe tutangira kubona amanota azatugurisha mu cyiciro cya mbere natwe tuba mu cyiciro cya mbere twatwaye n'igikombe cy'amahoro kandi nabwo duhereye kuri Rayon Sports hanyuma bwana munyamabanga hari ibyavuzwe nyine binagendera kuri ibyo Rayon Sports ariko kukubaza nuko yaguhitishagamo by'uko mushobora kuba mwaraganiriye n'ikipe ya Rayon Sports mwaba mwarabyumviseho y'Ubugesera by'uko ngo Bugesera ishobora kuba yatsinda muri shampiyona mu gikombe cy'amahoro namwe mu gatandaraza Rayon Sports igatsinda ibyo mwabyumviseho nk'ubuyobozi bwa Bugesera ubundi se byaba ari byo ibivugwa cyangwa bimeze gute
mu byukuri amakuru natwe turimo turayumva yuko abaye ibiganiro hagati ya Bugesera na Rayon Sports. Nta mutameze kubyo bigana hagati ya Bugesera na Rayon Sports nta byabaye. Naba ntabizi. Ngo ngo kitwe ngitandaraze ngo dutsinde mu cy'amahoro badutsinde champion adutsinde ibyo biganiro mbese n'umuvugizi wa Bugesera FC byo bigana nta byabaye. Ijana ku ijana. Ibyo ni twumva amakuru n'abagenda bavuga atandukanye ariko rwose nta bihari ijyatwe nuko twiteguye gukina. Munsi wejo twagiye kwa gatandatu kandi tutwiteguye insinzi. Ibyo ni ibiganiro rero ntabwo uyu munsi ntabihari. Rayon Sports ishobora kudutsinda ko ari ikipe ni nkuru ndabimereta ko yadutsinda. Kimwe nuko twatsinda ko naho kuyitsinda ntabwo ubwa mbere twaba tuyitsinze cyane cyane mu gikombe cy'amahoro irabizi tukiriho mu cyiciro cya kabiri. Tugeze ku isezerera. Ayo mateka dushobora kongera kuyasubiramo. Byumvikane neza rero yuko uyu munsi. Amasake mu yakiyaze niyo isezerera. Hagati ya Bugesera na Rayon Sports byo kuba twaharirana ku mikino. Bwana munyamabanga reka tugushimira ubwo tunabifuriza nyine imyiteguro myiza n'amahirwe mu mukino mufitanye na Rayon Sports. Murakoze cyane turabashimiye. Barakoze rero silence munyamabanga. Twibutsa ko 2013 yayikubise rwose amasaje yaje. Ngabo uragira uti byo utazi n'ubuyobozi bwa Bugesera butazi nabiriho. Ibyo ntazi silence akaba atabizi ubwo abantu bagiye. Ubundi hari uwajya ngo yirehereze ngo abyemereze. Ari byo rero ntabwo icyo kibazo wakwirirwa unakibaza. Ubwo ari byo wabuze n'igisubizo cyacu. Twibwire match ko mwayiteguye ku kibuga bimeze bite. Banigiza nkana. Ariko twese turabizi ko ntabwo zawapatura akavuga ati yee twaganiye. Ngiye hari amakipe abiri yo mu Rwanda arimo Rayon Sports runa kubwira Leonidas indirika sinyivuge ari amakipe abiri yo mu Rwanda nakubeshya ngo mwaganirije arimo Rayon Sports ndi niyihuye ngo yamuraganira zose mukura na police babikoze ishurenze ngaho ibyo ni ibyo ni mukura yibera mu biganiro yavya neza mu detense ya niganira mukura niganira ibyo ni byo mwibwira zose kuva ku ya mbere kuya ku 16 wayiganiriza bitewe n'igikenewe hanyuma ngabo abakinyi rero bameze gute mwuka mu ikipe imyitozo iri gukorwa ikipe yitegwe gute n'abafana uhamagara bamenye uko ikipe imeze ikipe imeze neza yemera ko imyitozo n'ubundi masaha ya match ku munsi wejo nasimbukiye rwose mbona uburyo bahagaze neza ikipe irimo irakora imyitozo ijana ku ijana umukinnyi wari wagize akabazo k'imvune Rudasingwa Prince nawe arimo aragenda agaruka gake ariko niwe mukinnyi navuga ngo ashobora kutazakoreshwa kuri iyi match uri doubtful ariko abandi bo barahari bari tayari hanyuma icyo navuga ku bijyanye n'umukino uri saa cyenda abantu barabizi ko match za nimugoroba bitagikunda ubu ngubu ni saa cyenda z'amanywa abantu bazazi duhahurire ni amafaranga asanzwe kwinjira n'amafaranga 300,000 hamwe hadatwikiriye amafaranga 500,000 ahatwikiriye amafaranga 10,200 muri VIP na VIP n'ubutumire ndimo mbaha kubera impamvu ebyiri icyambere ni uko dukeneye igikombe cy'amahoro it's a do or die ni ikintu tugomba gukora byanze bikunze gusova sezo yacu no gutwara igikombe cy'amahoro sibyo icyo ni icyambere ariko icya kabiri ni uko Bugesera itoroshye umuntu ashobora kubyumva gutya akavuga ati ikipe ya iri muzanyo muri Rwanda no kutamara ariko abantu bikomereye ntago hazi ukura Victory Sport nawe udahamya rya Amerero ni Dasi yahoze avuga ryo kwemera gutsinda ariko mugari Bugesera ntabwo ari ikipe yoroshye ndashaka kugura urugero ikipe ya haringingo muri fazere turi tsinze match ebyiri yego ndabigusubiriramo ikipe ya haringingo yatwaye igikombe cy'amahoro 2018 mukura yari ku mwanya wa 12 yatwaye igikombe cy'amahoro isezereye AS Kigali Police APR itsinze Rayon Sports kuri finale ariko ayo ikipe yose yari ifite squad ikomeye ikipe ya haringingo ntaje yoroha muri ibi bintu bya turunwa abantu nibashaka babyitondera umwaka ushize yaradufashije turagitwara turona bimushimira umwaka ushize yaradufashije cyane ubwo ni mufite ubwoba oya kuba akomeye muri turunwa byarakomeye ariko bareyo rero muze tumuvugirize induru bafite ibibazo bikomeye cyane bafite ibihurizo taze muri mukura niyo yarifite ko yagitwaye muze tumuvugirize induru kuko turabakeneye dukeneye uruhare rwa buri umwe ni uruhare rwanyu dukeneye kuko ntabwo byoroshye it's umuntu ashaka kuvuga ngo police irakirana gasogi ngo biroroshye ngo Rayon Sports irakirana Bugesera biroroshye ngo si police iri bukire na Rayon ngo si APR na AS Kigali ngo si Kiyovu ukumva biroroshye kubera aya ma equipe yahageze ate yahageze sezere abakomeye rero tugomba kuya icyubahiro cyayo ejo saa cyenda muzaze duhurire kuri stade ariko se ngabo reka nkubaze nk'umuvugizi wa Rayon ko kera twakumva kuvuga uti uyu munyaribiya ntabwo ahava uko byagenda kose utapera ibyo yakora imvura yagwa izuba ryava nihava ibyo nibyo yaretse ubu ntagitangira uri Bugesera ukaba urimo uravuga ngo Bugesera ngo ishobora kuba ikomeye
ndahamagara abafana kuza ubushobozi bw'ikipe burahari bwo kuba yabatsinda APR ni urugero byarabaye kandi kenshi iyo ntangaje gutyo no kuzindi match icyizere cy'ikipe yange kiba gihari ijana ku ijana bidakuraho ubushobozi bwo turi buhangane buriya iyo tuza kuba ari ibintu tujye gukina byoroshye bimeze nka match za gicuti sinakwirwa no nahamagara abafana bazaze kureba ikize ariko iyo bikomeye nibwo tubitabaza match ya Bugesera irakomeye bazaze batuba inyuma ariko turayimena tangaza igikombe cy'amahoro n'umukinoza ni hava n'umukino wo kwitegureho kugira ku mukino wa nyuma kugira ngo mujye muri confederation ni gahundizwe n'ubise nabwo bizira nzira y'amatsinda nabonye muze kubikurikirana nabonye muri CAF ashoze kuza kubamo impinduka aya marushanwa ya CAF Confederations Cup na Champions League sinzi ukuntu umwaka utashobora kuzagenda cyangwa ukurikira numvise ko confederation ishobora kuzavaho ama ekipe akajya yikarifiye muri Champions League akazamo ibintu bya Africa League ibintu biracyari makavuye mubikurikirane neza ariko twebwe icyo gahunda yacu ni iyi ni indege tugomba kuba iyi ndege yacu igomba kwaka rahira ko nibabikomeza ubwo ubu ngubu bari barabyoroheje gahunda yacu ni twebwe ibintu byo kwigumira mu rugo ibintu byo kwigumira mu rugo ni ibintu twaretse tugomba gutwara igikombe cy'amahoro Gomisi arahari cyangwa nawe yaragiye Gomisi arahari jana kwisha shiti wanje kamara se mwamushize Kamara ari mu rugo yasabye uruhushya rwo kujya kwita kuri famiye mubwire ko president yagize anniversaire sho president hanyuma ngabo mu bitekerezo by'abantu benshi twakira batubwira bati ikibazo cya Aruna Majari wakimeze gute Aruna Musa Majari wa numukinyi wa Rayon Sport urwaye kwa bivuga arimo aritabwaho nyine ubwo dutegereje ko azakira mwe se mubivuga gute na Rayon Sport twebwe nka Rayon Sport umukinyi twamukoreye byashobokaga byose mu buryo bwo kumuvuza umukinyi akomeza kuvuga ko arwaye afite ubundi buryo bwe bwo kwivuza MRI mwarayikoze se ijana ku ijana musanga ari mutaraga ijana ku ijana ubwo igisigaye nuko rero azakomeza kwiyitaho yakora imyitozo ze ntabwo akora imyitozo igihe azumva ameze neza azaza akora akazi ngo mwivi birakocagurika Donne d'assise massage pour vous. Oya, tu cyona ngo ngabo ntabwo tukigenda aho gutyo. Fisto kalala mayere yavuze ngo cyeje ubundi. Eh, uretse gato. Ako buka naramukuriki. Ngabo ndakubaza none se nk'ubuyobozi n'umukinyi wanyu nibyo. Nta musaruro n'umukozi. Agashahara kuko mwawe ngabo ntabwo ushobora kubwira ubuyobozi bwo gusabye batijya ku radio uhamagara abafana. Ngo ndumva mu muhogo nameze neza kandi bo bagucekinga bakabona cyangwa bakakumva mu bantu nyamirambo ubwo Majari wa mwe mwaramupimije musanga ni muzima warababwira ati simeze neza ariko ni umukozi wa ese arabihemberwa ese mubizakomeza gutyo nakomeza kuvuga ngo ndarwaye aratega mu kibimeze gute hari ubu amasezerano bahagati y'umukozi n'umukoresha sindi buje mu madetaye ngo ahe arahembwa ntahembwa ahembwa ibi ntahembwa ibi ibyo ngibyo sindi bubigemo biri hagati ya y'ubuyobozi bwa Rayon Sport na Majari wa Aruna gusa Aruna Majari wa na Rayon Sport n'umukinyi wa Rayon Sport ntabwo amasezerano yasheshwe hanyuma ibindi byose hari nabonje numva bambaza ibihano guhagarikwa ibyo bindi byose ni hagera igihe cyo cyuko biba bizatangazwa gusa kugira ubu ngubu aracyari umukozi uri mu none se nyine Nukuvuga ngo numukinyi mufata nkubahiriza amategeko n'amabwiriza bya Rayon Sport muri iki gihe. Ibijyanye na nibyo atubahiriza nibyo agombwa n'ikipe ahabwa cyangwa wenda byahagarikwa mu gihe yafatirwa ibihano biri hagati ye n'ubuyobozi twahisemo kutabitangaza hanga kuri radio. Mu bikorwa by'ikipe bibindagaragaramo. Inkibihe tuvuge nk'ejo ubundi mwagiye. Oya tujye kwibuka ntabwo yarahari. Yari afite sessions zize yavugaga ko yari afite sessions zo kwivuza. Okay. Hanyuma ngabo dusoza rero kugira ngo tukure kure tangaza rwose gira ubutumwa ubwira abafana ubibutsa bwa nyuma unababwira iki gikombe cy'amahoro kivuze kuri Rayon Sport icyambere n'indege uyigarukeho rwose umwanya ni wowe ntawe ukuvugira oya reka mbabwire ikintu kimwe icyambere mbere y'uko mvuga kuri match y'ejo abakeka Rayon Sport ko ari ikipe irya iganira itanga imikino forget ibyo ntibibaho Rayon Sport irakina igashaka insinzi hasi kubura hejuru ikayibona cyangwa ntiyibone kuko nabyo bibaho ariko icyitwa kuganirizwa no kutanga ariko umuyobozi mukuru w'igihugu yatanga umurongo
uko abantu bagomba kwirinda za magui za ruswa harya hari ikintu hajya bivuga umuyobozi akavuga ngo ni indagu oya ibintu by'indagu ibintu ibyo byose ubuyobozi bwa Rayon Sport burangajwe imbere na Jean Fidèle Uwayezu ubugendera muri uwo mujyo no muri uwo murongo kubera ko Rayon Sport si ikipe y'amanyanga ni ikipe igomba kurwanira insinzi ikayibona cyangwa ikayibura ibyo bibaho rero forget umuntu wese utekereza ko twagurishe match ya yose turatsinda Bugesera match 3 ni match 3 ziri mu cyumweru kimwe indege ni iminsi itarenze 8 ndumva ko imwe iri hagati muri indege gahunda no gutsinda Bugesera match zombi z'igikombe cy'amahoro no kwitsinda muri match y'igikombe cya shampiyona kugira ngo izi mpaka igirwa serere yavutse abantu babone ko Lyon Sport atari akugatebo ko kujugunya mu kubonye ngo twe tuyorive turatwara igikombe cy'amahoro twabanje gusezerera Bugesera yego ko gahunda yacu twa ejo wundi president wa Lyon Sport umvise kuno yabivuze yaravuze ati ibi bintu byo mu Rwanda hari igihe bibiguye biradusaba oya ntabo twabihariye ko turabihatanira biradusaba kujya duhanganira ibyo ku rwego rwa Afrika kuko ibi bya hano birakomeye none se byo ku rwego rwa Afrika uzabihanganira ibyo mu Rwanda utari mu Rwanda babisinze icyo ni kuvuga ni iki ngiki igikome cy'amoro kiradukarifiye mu marushanwa ya CAF kandi ni rwo rwego rwacu nico mwaze kwiyakira na champion mu gishaka champion yaraducitse rwose twarabidecline champion yaraducitse ubu ngubu ntabwo dufite icyizere cyo gutwara igikombe cya champion tureke imibare yo kuvuga ngo imibare biracyashoboka champion yaraducitse turimo turabibona ko bigoye ariko igikombe cy'amahoro do or die omba omboka match knockout turagiterura iki cyo nibyanze bikunze no gupfa no Bugesera muri itsinde 3 match 3 zikurikiranye mbona itsinde 2 cyangwa uwe nuwe muri championat birimo cyangwa imwe n'igice uko niko rero nitasa bibona ariko bavyifuje dufite gahunda ubwo rero abantu nibagura amatike ukanda kanyenyeri 939 urwego ugakurikiza amabwiriza ubundi ukabona match ya Rayon Sport na Bugesera oya bazanaze ku bwinshi rwose bazaza ariko twebwe abafana ba Rayon ni nabantu hari umusaza witwa Gatari yigeze kutubwira ngo ni intingingwa uzabibona ejo rwose in masses uzabona bazaza stade ugomba kuza bakayuzura tugashyigikira mboneraho kubaramutsa n'imwe ibihe biba bahari kandi bisesengura ibyo rero nibyo rero ibyo nibyo nibyo tuba dushaka abafana bazaze dushyigikira ikipe yacu igikombe cy'amahoro kirasozwa mu kwezi kwa gatanu mutagira ngo ni kera ukwezi kwa gatanu kurasozwa igikombe cy'amahoro cyarangiye tugomba rero kurwana aga prime se mwagashizeho prime zisanzwe ziba ziriho nta gitanga nta special mwarengeje nta gitanga ibyo nibyo by'abayobozi n'abakinnyi barabivugana ariko nta gitangaza cyane nta kintu dutangaza aha ngo bashyizeho aga prime ka hatari ariko buriya tujye mu gikombe cy'amahoro tazagira ngo tugira prime n'ubufatanye bikorwa wacu abayamennyemo gutegura igikombe cy'amahoro Rayon Sport ifite umuvugizi nta yindi kipe igira umuvugizi mu Rwanda turahamagara wa wundi ahemera kwiyandayanda akabivuga akabiremeka ariko ngabo tugushimire reka tumushimire ngabo Robin ariko se turamushimiye cyane uyu mbere yuko tukurekura uwo mufatanya bikorwa umwaka utahara ashyiramo akantu sawa abari yo bari bazaba ati ubundi cyo cya champion mukomeze mwiyakire oya reka mbaremwe umutima bitari byo kuremagaje ikipe ya Rayon Sport ku isoko muri uku kwezi kwa gatanda bareyo baransetse ngo mu kwezi kwa mbere ngo nazanye ngo bataka batawuha bazanye babamusa rwose cyakoze yaba ari wowe ubivuge yaba ari wowe bagura yaba baguhaga amafaranga ukiga ku isoko Aziz Ki wamuzana ariko muri uku kwezi kwa gatandatu abafatanya ibikorwa ba Rayon Sport na Rayon Sport ubwayo kurambagiza twarabitangiye abatekinisiye turimo turakorana hari abatekinisiye barimo bagenda badufasha barimo abantu bizi icyo bita umupira kandanda hatari barimo badufasha kuzana abakinnyi beza umwaka utari Rayon Sport irabifite abakinnyi b'intora mwahinduye uburyo bw'imigurire oya ntabwo mwongeyemo imbaraga twaravuguruye none se ngabo ko nabonye byandi bya pranka twavugaga ko cyumweru ngo hari yatitira avuga ngo iki mwaka agira imana yaheheza ngo arahageze ngo harahiye ngo muri iki gitondo intwaro rutikura rutiti rwa burindi irahageze muri rero zira ni views ngabo wakoze cyane rero sana isi wowe ndabashimira n'ubufatanye bwanyu kubera ko muri abantu bacu cyane hanyuma rero duhurire ku munsi w'ejo saa 9 kuri stade ya Kigali Inyamirambo Rayon Sport itsinda Bugesera match ya mbere muri esha abanyeshuri bazabage ntago bazabari muri stade baragiye cyane nibyo ngabo yakoze rero reka natwe twamamaze tugaruke mu kanya.